Yasashimwe ndabasuhuje muri rusengero hanyuma suhuje n'abazumva ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV mwese mwese Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu Amen amen tujye kuvuga ku magambo nanone akomeye cyane ubushize twaganiriye ku ijambo rikomeye cyane nabonye abantu benshi barakunze kuryumva cyane no kunyandikira bambwira ko byabafashije kubungutse byinshi twavuze ku magambo nkuko ndavuze ubushize abantu benshi cyangwa se abakozi b'Imana benshi badakunda kwigishaho kandi koko nta birumvikana ariko nsaba Imana kugira ngo imfashe nibura mvugaho bike nanjye kuko hari aho tutagomba kurenga iyo tuvuga ku Mana cyane cyane tuvuga ku butatu bw'Imana imwe ubwo bushize twavuze ku magambo ajyanye n'ubutatu dusa nk'ababwinjiyemo uretse kutabumenya uko bwakabaye ariko hari bike Imana igenda ihishura noneho dusanga ko nyine Imana ari imwe ariko ko kubera ikibazo Imana yabonye kizavuka kubera amarayika uzaremwa witwa Lusuferi akaza kwigomeka noneho mu ijuru nyine ubwo Lusuferi agacibwa mu ijuru atangiye kurwana n'abamarayika b'abandi b'Imana noneho Lusuferi aciwe mu ijuru ahinduka Satani n'abamarayika bariho mushyigikiye Lusuferi ubwo nyine bahinduka abadayimoni kandi baramaze kuba umubare munini urebye kuko baramaze kuba kimwe cya gatatu cy'abamarayika bose bo mu ijuru Imana ica Lusuferi n'abamarayika bamukurikije bacibwa mu ijuru gutyo noneho batabwa ku isi none Imana ibona mbere y'igihe ibyo byose ko bizaba none yiteganya uburyo izakiza umuntu uzaba uhuye n'akaga ko gushukwa na Satani none umuntu akagwa mu cyaha bityo akitwa umunyabyaha kandi akaba atagomba gutakaza iryo zina ribi ry'umunyabyaha atarivanywemo n'umukiza uwo mukiza akaba yagomba kuva mu Mana ubwayo none Imana ubwayo uko yakabaye ntishobora gupfa nk'uko Imana nyine iteye mu buryo bwayo nk'Imana mu buryo bw'Imana uko yatangiye cyangwa se akavuga mu buryo bw'Imana Data ntabwo Imana yapfa muri ubwo buryo noneho Imana ikora ku buryo muri yo abonekamo abapersona batatu aribo Data wa twese n'umwana n'umwuka wera noneho umwana ariwe Yesu akazaza mu isi agapfira abantu bagacungurwa bakazabana n'Imana mu ijuru nk'uko Imana yabyifuje kuva kera bishatse kuva kera ko cyangwa se yabibonaga ko umunezero wayo ari ukuzana n'abantu mu ijuru bigakemuka gutyo ari uko abonetse umukiza ariwe Yesu ibyo rero byabaye mbere y'icyo twita igihe uyu munsi ngiye kuvuga ku magambo yerekana ko igihe gifite itangiriro kandi igihe gifite iherezo hariho kubaho kw'iteka mbere y'igihe Imana yariho mbere y'igihe nanone hazabaho kubaho kw'iteka nyuma y'igihe ubwo ni Imana yacu ni Imana ya mbere y'igihe ni Imana ya nyuma y'igihe ubwo rero twebwe abantu turi muri sisitemu y'igihe igihe rero cyatangiye Bibiliya itubwira mu itangiriro igice cya mbere umurongo wa mbere ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi Imana iremye ijuru n'isi ni igihe cyatangiye ibyabayeho mbere yo kuremwa kw'ijuru n'isi ntabwo Imana yashatse kubitubwira kuko Bibiliya itangira ivuga ko Imana yaremye ijuru n'isi noneho tukagenda tumenya ibyabayeho kuva icyo gihe
cyo kuremwa kw'ijuru n'isi ariko ibya mbere ibyabayeho mbere yo kuremwa kw'ijuru n'isi biri hanze y'igihe ntabwo tubizi ntabwo Imana yashatse kubitubwira ntabwo tubwira aho yabaga kuko ngo twinyine rero mw'ijuru n'isi iba mw'ijuru iza kureba n'abamarayika bashyira mw'ijuru babana mw'ijuru n'ubu niho bari ariko mbere y'uko Imana iremwa ijuru n'isi ntabwo Imana itubwira aho yabaga mbere y'icyo imbere yabo bityo rero hari byinshi tutazi noneho ubwo twavuze ku butatu urumva ubutatu bwo bwatangiye n'ubundi imbere y'igihe n'ubundi ntabwo ubutatu bwabayeho mu gihe bwabayeho mbere y'igihe noneho kandi turaza kubona noneho ko inyuma y'igihe hari ukundi noneho ukuntu bizagenda ari naho tugiye gusoma muri aka kanya kugira ngo dusabe abakozi badatambuke atusomere ahantu hagiye kutwereka yuko igihe kizagira iherezo noneho tugatangira ubuzima bwa nyuma y'igihe ijambo ry'imana turarisoma mu bakorinto ba mbere igice cya 15 umurongo umwe wa 28 reka tuhasome mu izina rya Yesu handitse ngo nuko byose nibimara kumwegurirwa nibwo n'umwana w'Imana ubwe aziyegurira ya mweguriye byose kugira ngo Imana ibe byose kuri bose twakira ijambo ry'Imana amena amena urakoze cyane rwose amena uyu murongo ni umurongo ukomeye cyane ndibwira ko wenda batari basanzwe bahasoma cyane mukwiriye kuhasoma nk'uko bivuze nyine ni mu bakorinto ba mbere igice cya 15 umurongo wa 28 niho hagiye kudufasha kumva ijambo ry'Imana ry'uyu munsi ngo nuko byose nibimara kumwegurirwa nibwo n'umwana w'Imana ubwe aziyegurira iyamweguriye byose kugira ngo Imana ibe byose kuri bose ni ijambo rikomeye abahanga mu bya Bibiliya nabo barijyaho impaka ariko Bibiliya irasobanutse mu by'ukuri iyo uretse umwuka w'Imana akakuyobora ushobora kubyumva nk'uko twabivuze nyine habayeho mbere y'igihe Imana iri mu ijuru n'isi igihe kiratangira kuva rero isi yaremwa ubu turi mu gihe ibintu byinshi niho biri gukorerwa niho abantu bakirizwa niho bari gukira mu gihe turimo ushobora guteganya iherezo ryawe ryiza rya nyuma y'igihe kuko umuntu nubwo afite itangiriro ariko ntabwo afite iherezo umuntu udafite itangiriro n'Imana gusa ibindi byose bifite itangiriro Imana ntabwo ifite itangiriro ariko ibindi byose bifite itangiriro ni ukuvuga ngo n'Imana idafite itangiriro n'intebe y'Imana ifite itangiriro nuvuga ngo Imana yonyine niyo yujuje kondisiyo zo kutagira itangiriro Imana yonyine naho intebe y'Imana ifite itangiriro ibizima bine bifite itangiriro baba kuri 24 bafite itangiriro abamarayika bafite itangiriro umuntu afite itangiriro ariko kandikomereza ku muntu umuntu nubwo afite itangiriro umuntu agira igihe hagina avukira kikaba kizwi ariko ntahereza umuntu afite kuko umuntu azabaho iteka ryose mu ijuru niba yizeye umwami Yesu umwami n'umukiza umuntu nyine agakizwa azaba mu ijuru iteka ryose ariko niba umuntu ahisemo kutemera Yesu nabwo azabaho iteka ryose ariko mu gihano cy'iteka ryose Imana yateguriye Satani n'abanyabyaha uwo mu yandi magambo umuntu afite iherezo ryiza forever niba yubashye Yesu akamwizera ko amenye umukiza nanone kandi umuntu ashobora kugira iherezo ribi iteka ryose ubwo nishaka kuvuga niba arojese cyangwa se yanze kwakira Yesu umwami n'umukiza rero umuntu uzi ubwenge wese
yakwiye gutekereza ku iherezo rye kuko ubuzima tubamo hano kuri iyi si bwo mu gihe ni ubuzima mu by'ukuri bw'imyaka itari myinshi budakwiye kuducumuza cyangwa se budakwiye kutubuza guhitamo neza ngo twiteganyirize kubaho ku iteka ryose ahantu heza mu ijuru twahisemo Yesu umwami n'umukiza. Aya magambo tugiye kuvuga ni amagambo asa nkaho aje kuzuza ayo navuze ubushize kuko ubushize nakomeje ku butatu ukuntu bwatangiye n'impamvu yabo ariko ntabwo narekanye uko ibintu bizakomeza ubwo butatu nanone ukuntu buzakomeza nk'uko navuze ubushize cyangwa se ibyo muri tubwira naryo bitubwira ko Imana nari imwe ntabwo Imana ari eshatu Imana ni imwe bityo rero n'ubundi uko byatangiye ari imwe n'ubundi n'ubundi kandi n'ubundi ni imwe ubutatu bwaje n'abasobanuye impamvu bwaje n'ubundi tuzabona igihe kimwe ko Imana imeze nk'uko n'ubundi yari imeze cya gihe mbere y'uko hatangira ubutatu rero byo dusomewe uyu munsi ngo hanyuma ngo Imana ngo Yesu azegurira data wa twese cyangwa se azekabisemo ko byanditse nuko byose nibimara kumwegurirwa nibwo umwana w'Imana ubwe azegurira yamweguriye byose kugira ngo Imana ibe byose muri byose kuri bose. Mu yandi magambo rero ni ukuvuga ko hari igihe tuzakubona tubone ngene Yesu yiyeguriye yamweguriye byose ni kuvuga ibyanditse hanyuma tubone ngo Imana ibaye byose kuri bose. Abasa yacu ubu ngubu abona ibyo ashobora kubona nyine n'ubwenge bwacu buracyari hasi ariko tugiye kuzabana na Yesu urumva tuzabana na Yesu ngiye gukomeza hamwe nawe navuze ubushize gatoya nihuse impanda nivuga tuzasaga Yesu ku gicu atujyane mu ijuru ngo ndikwihuta ko twayobuze ubushize mu ijuru naho tuveyo tuzanye na Yesu. Yesu aje nyine kwima imyaka igihumbi ku isi tugarukane na Yesu ku isi kwima imyaka igihumbi ubwo iyo myaka tuzaba na Yesu itatu n'igice mu kirere n'itatu n'igice mu ijuru ni imyaka irindwi ihwana n'ibyumweru mirongo irindwi bya Danyeli ushobora gusoma muri Danyeli ushobora gusoma byahishuwe iriya iminsi igihumbi na magana atatu na makumyabiri n'itandatu ushobora kubibona mu byahishuwe naho noneho ubwo iyo myaka irindwi turi kumwe na Yesu hanyuma tukazana ku isi akima ku isi imyaka igihumbi turi kumwe na Yesu tuganira na Yesu tubana nawe cyangwa se abana natwe ubwenge bwacu buzagenda bukanguka tuzaba twiga n'ugataha twigisha uzabona byinshi uzagenda wunguka byinshi byanze bikunze no gutanga mubaza kuko iri kumwe n'umuhanga nawe uri mu muhanga noneho iyo dukeneye ntavuze ubushize umuzuko wa mbere uzaba ari umuzuko wa abapfiriye muri Yesu bamwizeye abazaba bamwizeye bakiri bazima bahindurwe mu kanya nk'ako guhumbya bose babonere Yesu cyarimwe ku gicu ubu ni umuzuko wa mbere ubwo ni ko uwo muzuko ureba itorero rya Kristo itorero rya Kristo riri muri bande riri mu bantu bose bamwemeye nk'umwami n'umukiza itorero rya Kristo riri mu Bisirayeli bamwemeye gutyo nk'umwami n'umukiza ni itorero rya Kristo ubwo ngubwo ariko hari n'abatamwemera nyine birumvikana ngo ntibarimo muri iryo torero nyine hari itorero rya Kristo riri mu bantu bose ariko bita abanyamahanga ariko bemeye Yesu nk'umwami n'umukiza none itorero ni rizazuka cyangwa se rizazamurwa rijye ku gicu rijye no mu ijuru gutyo ni uvuga ko hari undi muzuko ugomba kuzaba nanone Yesu na tunguka aje kwima imyaka igihumbi ku isi azasaga ku isi hari kuba manorerwa abantu bari kwicwa abisirayeli barimo kwicwa cyane bikomeye ari nabwo ntekereza ko batamwemeye kuko bari bategereje ko Mesiya azaza abatabaye
abatabaye ngo bakize abanze babo barimo kubica ariko mu byukuri bizasohora icyo gihe kuko Yesu azatumuka azaza n'ubundi bagiye kubamara noneho Yesu aze ikigero naza abisirayeli bose kuko abanavuze bazabazutse mbere n'abamwemeye abatari abazabataramwemeye barapfuye b'abisirayeli bazabatarazuka bazazuka icyo gihe noneho bose bapfuye b'abisirayeli kuko ubwo bwami bwa Yesu bw'imyaka igihumbi abisirayeli bose bazaba burimo ubwo n'abo mu isezerano rya kera bapfuye bizeye nabo bazazuka icyo gihe ubu ni umwuzuko wa kabiri mu by'ukuri uzabubaye ubwo muri ubwo bwami hazaba abantu bavuye mu ijuru bafite imibiri yo kuzuka nk'uwo Yesu yari afite nyine amaze kuzuka tuzaba tumeze gutyo ariko tugire ku isi rusange hari abantu bari bagihari n'ubundi bo bafite imibiri nk'iyi isanzwe ntabwo bazapfa kubera ko Yesu aje icyo gihe ahubwo muri ubwo bwami bw'igihumbi bw'imyaka igihumbi hazaba harimwo abavuye mu ijuru nabo rusanze ku isi hazaba harimwo abantu ubwo bafite imibiri yo kuzuka bavuye mu ijuru bazanye na Yesu n'abandi dusanze ku isi bafite imibiri isanzwe nk'iyi tuzatuma ubwami tuvanze gutyo ubwo n'abazaba batarimeye Yesu nyine kuri iyi si hari ubutumwa buzahavugirwa ariko atari ubutumwa bwiza ni ubutumwa bwo kubaciraho iteka ngo kimwanze kwemera Yesu kuko icyo gihe bizaba byarangiye mu by'ukuri ntabyo kubwiriza bizaba bigihari nta kwihana ni ubutumwa buvuga ngo mwanze kumwemera ubwo rero ingaruka zabyo ni izo ngizo nge nta kundi ubwo rero imyaka igihumbi nirangira abanyabyaha niho bazazuka na Satani ubwe abohorwe ari nabwo Satani azatera itorero ry'Imana cyangwa se azataka itorero rya Kristo na Kristo nyine ubwo Satani ashaka kurwana nako azarwana rwose intambara iteye ubwoba icyo gihe hazaba intambara ngo itari zibaho noneho Yesu atsinde mu itorero rye nyine dutsinde Satani atsindwe Satani atsindwe noneho Yesu abuhe Satani amushyire no mu gihano agomba kuba mu iteka ryose n'abanyabyaha nabo bose bahabwa igihano cyabo cy'iteka ryose itorero rizamukane na Yesu noneho n'ababisirayeli bose bazutse tujye mu ijuru kubanayo na Yesu n'Imana iteka ryose nitugera mu ijuru hazaba hariho kategori eshatu hazaba hari ibyiciro bitatu icyiciro kimwe ni icy'itorero rya Kristo rimwe ryumvise impamvu abo bitwa itorero rya Kristo cyangwa se bitwa umugeni wa Kristo harimo abizeye Yesu bose baba abisirayeli baba n'abanyamahanga abo bose ni itorero rya Kristo bazaba bafite umwanya udasanzwe mu ijuru none kandi muri iryo juru hazaba harimo abisirayeli bose kuko bose bazakizwa ufite isezerano ko bagomba gukizwa bose mu Baroma ushobora kubibona mu bice bya nyuma ubwo rero abisirayeli bose bazaba bari mu ijuru ariko abagezeyo batagezeho mu buryo bw'itorero rya Kristo bamwe bumvise impanda abazaba ariyo mu buryo bw'uko ari abisirayeli gusa bazaba bari mu cyiciro nyine cy'abisirayeli bageze mu ijuru ariko kitari mu itorero rya Kristo kitari umugeni nanone kandi hari abandi bantu ngo nawe ntavuze ariko n'umutesi batindaho imana nimara kuvuga hari abantu bazemera Yesu cyangwa se bazasigara banga ikimenyetso cya wa mubare murakizi 666 666 ikimenyetso bazacyanga bazicwa nabi cyane ngo bakizwe n'amaraso yabo niko ibiri bivuga abo nabo bazaboneka mu ijuru ubwo mu ijuru hazaba hariyo icyiciro cye itorero rya Kristo umugeni hari n'icyiciro cy'abisirayeli batemeye Yesu umwami n'umukiza ariko bafite isezerano ryo gukizwa bose bakaba bagezeyo nabo habe n'abagezeyo nanone bakijijwe n'amaraso yabo nyuma y'impanda ubwo tubane mu ijuru twese gutyo bizaba ari byiza cyane
noneho ijambo uyu munsi Imana yampaye kubabwira ubungarutse ku butatu bwacu ni ukuvuga ko mu by'ukuri hari imirimo imwe n'imwe ya Yesu izaba isa nk'aho ihagaze itakiri ngombwa ibyo gucumura abantu azaba yarabirangije ibyo kuba umuhuza wabo na data wa twese ntabwo bizaba bikiri ngombwa ibyo kwambika amakamba ntibizaba bikiri ngombwa ibyo kuba igitambo n'umutambyi ntibizaba bikiri ngombwa ibyo kuyobora abantu ngo badakora ibyaha batagira gute no kubafasha mu rugendo bizaba bitakiri ngombwa ibyo kwigisha ijambo ry'Imana no mbese no gusenga mbese hari imirimo izaba itakiri ngombwa ya Kristo kuko azaba yarayikoze neza yarayirangije itakiri ngombwa ko ayikomezamo kandi iyo yageze ku mwanzuro yashakaga mbere hose aya magambo twasome uyu munsi ni amagambo atwereka yuko Yesu ngo aziyegurira uwamweguriye byose noneho ngo Imana ibe imwe kuri bose imyaka igihumbi n'igihe cyose twakamanye na Yesu bizaba ari byinshi cyane ku muntu wese uzaba ari kumwe na Yesu muri icyo gihe cyose ubwenge buzaba bwarasumbuye bwarakuze noneho tugira mu ijuru tuzaba turi abantu bafite ubwenge butandukanye n'ubwo dufite uyu munsi tuzaba tubasha kumva ibintu by'ijuru byinshi tuzaba tubasha gusobanukirwa iyo n'ubutatu tuzaba gusobanukirwa rwose icyo gihe hari ibyo tutazigishwa icyo gihe tuzaba turi nk'abo tumeze nk'abarimu natwe kubera kubana na Yesu kandi Imana izajya nayo idukuza nyine mu myumvire nta kintu Imana izakora gihe utazi ubwenge bwacu ngo twumve duhungabanijwe no kuntu bigenze ko tuzaba twakuze kuko umwana wiga mu mashuri matoya yagiye muri sogonderi yisumbuye ubwenge bwiyongereye yagiye muri univerisite bwiyongereye hari ibyo mu kiburamwaka bataki iyo batakwirwa ndavugaho rwose kuko ubugeze kuri nivo yo hejuru ubwo tuzaba dufite kumva ibintu kuri hejuru cyane ibintu by'umwuka ku buryo Imana ibyo izakora muri icyo gihe tuzabona ari ibintu byumvikana maze kwabwira ko hari imirimo Yesu azaba atagikeneye gukora icyo gihe yarangije umwuka wera azaba yazamwitorera yaregereje mu ijuru ibyo kuturinda icyaha umwuka wera ibyo kutwemeza icyaha ntabwo bizaba bikiri ngombwa nta byaha bizaba biri aho ngaho uraye ibintu bizaba bitakiri ngombwa ku buryo uzasanga mu by'ukuri Imana ifite impamvu yo kongera kwisubiza uko yari imeze cya gihe mbere y'ubutatu kuko bitakiri ngombwa ko imirimo imwe n'imwe ikorwa mu buryo bw'ubutatu ubwo rero niho tuzajya kubona tubone Imana ibaye imwe kuri bose Yesu yeguriye iyamweguriye byose amaso ahumuke tubone Imana imbere yacu nk'uko yatangiye imeze yongere imere gutyo ntabwo uvuze ko ubutatu buzaba bupfuye ariko muri iyo Mana tubonye gutyo bazaba barimo ariko noneho iri kwajisa nka ya yindi yacyagiye imbere yabo ubwo kumva ibintu nk'ibyo muri iki gihe ntabwo biba byoroshye ariko Imana izagenda idukuza mukumva icyo gihe izabikora gutyo tuvete Mana turabyumvise noneho rwose Yesu waraducunguye rwose
nibyo koze byo mukoze nibyo byarangiye barabirangije dushime imana twese imana ibe bimwe mbese ibe byose kuri twese twuzura umunezero tuvuge ati turasobanukiwe imana warakoze turamye imana abahimbaza abahimbaze mbese bizaba ari ibintu byerekana ko rwose tugeze mu cyiciro kuko gishasha cyo kubaho kwacu ku iteka ryose tugiye gusenga imana imana dushoboze twakeneye se mu bugingo bwacu ibi byose tuzayibona amen nicyo nifuza umuntu wese uri kumvira ijambo ngo iby'amaso yacu atigeze abona iby'amatwi yacu atigeze yumva iby'ubwenge bwacu utigeze kumenya ngo ibyo nibyo bibikiwe abo ba Imana uyu munsi tuzabona ibyiza bene data mwihangane ndi ko mwinshi muca mu bibazo bitandukanye twese turacyari mu isi ariko turahishiwe imbere yacu hari ibyiza byinshi twihangane dukomere kuri Yesu wacu twemeye nawe kandi ukuntu adukunda ntazatureka azatukomeza mu rugendo tugeze iwe mu ijuru kuko niwe nzira n'ukuri n'ubugingo ibi byose mbasomeye ahangaha twumvise uyu munsi tuzayibona n'amaso yacu ubwenge bwacu buzabyumva amatwi yacu azumve iyo tugeze yumva tuzaturi mu bihe bidasanzwe kandi turi inyuma y'igihe noneho tutagengwa n'igihe n'iminsi n'imyaka ahubwo turi hanze y'igihe ubwo rero igihe cyabayeho ariko mbere y'igihe hariho kubaho ku iteka icyo gihe Yesu yamweguriye byose none igihe kizaba kirangiye dutangiye ubuzima bwa nyuma y'igihe ubwo rero turi mu gihe mbere y'igihe hariho Imana nyuma y'igihe hazaba hariho Imana natwe bizaba byiza cyane nta herezo nta rupfu nta kibi na kimwe ahubwo byose ari ibintu byiza ari umunezero duhora mbese dushima Imana turi mu minsi mikuru gusa turi mu bukwe budashira turi mu minsi mikuru itarangira dusenga Imana Mwami Yesu udushoboze kukubaha abatarakwakira bakwakire mu bugingo bwabo twese abakumenye dushoboze kukubaha tuzabona ibi byose tuzanezerwa tuzabona dushimira izina ryawe iteka ryose mu izina rya Yesu amen.